hanyuma haciyeho igihe nongera ntwara indinda ubwo abaye umwana wa kangahe wa kane kuri we ntwara indinda iranzonga grace umwatwitaga mutabanje kubiganiraho oya ntago twaganiraga ntago twaganiraga ngo wenda ngo habeho ngo tuboneze urubyaro upanga kuboneza urubyaro ntago twari twakigera tubivugaho cyari hibyiringiro ko bishobora kuza mama rero mama uwo munsi ngeze kwa muganga ku yoshuro nibwo nafungutse ndavuga nti reka mbwire mama ikibazo mfite mbwira mama amugani rero mama nubwo ubona ngiye kwa muganga ariko n'umugabo wankubise arangije arambwira ati yagukubise nti yankubise njya nafunguka mbasha kumubwira ko n'inshuro zose yabonaga ndi kwa muganga byabaga byabayeho ubwo igice cy'inkoni cyarangiye ryari no kubaho nabi ugize se ngo nashaje kubaho nabi ahubwo igice cy'inkoni cyarangiye inkoni zishoje uzi ko nunanganaga nari muto cyane nk'urudodo ariko aho ndekewe gukubitwa niho aka kabiri nkabonye hanyuma igice cy'inkoni cyashoje kuri iyo telefone iyo message nabonye nibwo yankubise inkoni za nyuma nabwo njya kubyara nkubise inkoni za nyuma yazinkubise ngize amezi arindwi inda y'amezi arindwi Yes, reka ngushimire kandi nkwifurize ikaze ku Isimbi TV urimo uratureba nonaha nizere yuko urimo uragira ibihe byiza mu bice bitandukanye by'isi urimo kandi ngusuhuze nkwifurize kumererwa neza nyagasana akomeza gushyigikire turi kuri Galaxy Hotel mu Kiyovu niho tugiye kugirirana ikiganiro nizere yuko muri buduhitekerezo muri buduhe inyunganizi kuri iki kiganiro ndi kumwe n'uyu mama yitwa Grace, umeze neza? Umeze neza. Bise witonda. Kandi mukanya ari munganire. Ndavuka ntabwo nitonze. Yego. Grace ibwira abantu ubundi baze kumenya umuntu bagiye kuganira nawe ngo ninde. Nitwe ingabire Grace niryo zina banziho cyane. Ndo mu mama ndubatse. Tabana ntuye mu mudugudu wa Gisasa. Kagari Kangara umurenge ni wabumbogo muri Gasabo. Ni Gasabo. Umunyakigali. Ndi umunyakigali. Yes, Ingabire Grace niwe tugiye kuganira nawe hari ibyo yanyuzemo mu buzima bwe hari ibyo ashaka kubasangiza by'umwihariko kuko ubuzima bwa muntu abandi babwigiramo iyo byamubereye byiza tubyigiramo iyo byamubereye bibi nabwo tubyigiramo niko ku isi bimeze hamwe n'Imana Grace ndashaka kusangiza abantu ubuhamya bwawe by'umwihariko urugendo rwawe rw'ubuzima mu rushako byakugendekeye gute kugira ngo twumve ko n'abantu baza kubivanamo amasomo ubwo ndahera mu rushako urahera mu rushako yewe cyangwa ushaka guhera reka duhere imbere gato y'urushako bakurambagiza bandambagiza ndumva nge narabyaye ndi muto cyane byaye 16 yageze mfite umwana reka duhera aho ngaho numva ko yabyaye ubamya narabucuritse kuko nabyumviza tuvuga nge nakuze ndi umwana mutoya twisanze mu mujyi wa Kigali papa amaze gupfa mama yatuzanye i Kigali nta nisanga ndi mu murenge wa Kinyinya ndahakurira mpamenyera ubwenge nko mu myaka 11 12 narabatijwe batirizwa mu dini rya ADPR batirizwa mu dini rya ADPR ariko sinarisengamo cyane mu byukuri urumva twahise tugira ubuzima butari bwiza hanyuma mama yaradusigaranye turi abana batanu buri mwana yaciye iburyo undaciye umunsi kugira ngo tubashe gufasha mama bitewe n'ikibazo yarahise ajyamo hanyuma rero 12 narabatijwe mpita njya mu kazi ko mu rugo kuri 12 wahise ujya mu kazi ko mu rugo nese njya mu kazi ko mu rugo inyarutarama niho hantu ha mbere nabanje gukorera akazi ko mu rugo nkorana n'umumama afite umwana umwe ndamukorera mpemba 2500 ndahakurira mpamara nk'umwaka hamaze nk'umwaka biza kugera aho ndataha uretse ko mama yaratashye muri iyi minsi yitabye imana hanyuma mpita mbona kandi kazi mu Kicukiro mu kanserege k'5000 urumva ko nta kimana itari iri gukora nazamuwe mu ntera mu kazi ko mu rugo mpita mbona ka 5 ndagakora kanijeje nezerewe ariko nako sinakagiriyemo ubuzima bwiza kazi ko mu rugo ko ka Kicukiro ho naranakubitwaga nagize ubuzima bugoye cyane ndakubitwa nkorera umumabuja wanyifatiye amvana mu rugo arambwira ati nubwo mbikoze kuba ngufasha ukaba umukozi ntuzavuge kuri umukozi ahubwo uri umwana byanyuragamo nakosa akankubita
ariko narakubiswe pe ntago ari ibintu byo kwirirwa mvuga. Ubitaga mu buryo busanzwe cyangwa ari uko wakoze amakosa? Eh, nabaga nakosheje akambwira ati nta kindi nshobora gukora kukuri umwana, ngewe ni kwa nakoraga ikosa akankubita ariko akaza kunyicaza abona nababaye, akambwira ati nubwo abonye ngo kubita ntago nakwifurizaga ibibi, ahubwo nagiraga ngo ufunguke kuko urabiswe ngo ufata nk'umwana kuko yari yaraje kunyikurira mu rugo, ati ndagira ngo ufunguke imbere gatoya hazagira ubuzima nawe uzageramo. Hanyuma igihe kiza kugera ntamaze imyaka itanu muri ako kazi kwa Kicukiro. Noneho nkagira ikibazo gikomeye, nubwo yari kunkubita sinari kubasha gutaha, ntago byaba ari ubuzima bworoshye kugeza ubwo wakihangana ntutekereza atari kubona atashye, ahubwo nagiraga ikibazo cy'uko mama yari atunzwe no guhingira abantu, agahingira abantu, agafurira abantu, mbese ari bwo buzima bugoye mama arimo, igishanga yajyaga ajya gukora mu gishanga yambaye imyenda ndashobora guhita ngusobanurira nonaha. Noneho we yumvishe ko nabonye akazi yasaga gufata amafaranga mbere ngakora nishyura, naba nanakosheje simbe navuga ngo ndataha kuko mama yagize ute yamaze kujyana y'amafaranga. Hanyuma nkihangana ngakomera mama imyaka itanu, maze imyaka itanu ndatahanjya mu rugo, ngeze mu rugo mpura n'umusore. Icyo gihe nari nujuje imyaka hafi 15 iri kurenga ngiye kugira 16, mpura n'umusore, maze guhura n'umusore turakundana, tumaze gukundana ahita ntera inda. Mugitangira gukunda? Eh, ntago haciyeho igihe, ntago haciyeho igihe, haciyeho nk'amezi atanu tumenyanye, hanyuma aza kuntera inda. Anteye inda kuko yaraziranye na mama, aza kubwira mama ati naramujyanye no mu rugo bamuzi, abwira mama ati Grace namuteye inda ariko ndumva nzamujyana. Hanyuma mama nyine aravuga ati nta kindi kintu twakora, ubwo yemeye kukujyana kandi ufite imyaka mikeya, uyu muntu nta kindi kintu dushobora gukora. None harambwira ati kandi nzamujyana tubane nta kibazo. Umusore muri icyo gihe yaraje arasabara nako muri iyo myaka 16, yego yasabye mfite inda y'amezi atandatu. Hanyuma arasabara nakwa, arambwira ati wowe tuzabana neza wamaze kubyara, ujye uza aho ndi, ujye no kwa mukecuru ariko nyirizina ube kwa mukecuru. Noneho njye numara kubyara nibwo nzicara nashyize umutima ahantu hamwe, kuko urabona ndi kwideplasa ntago najya ngusiga njyenyine. Nkamanuka nkazamuka nkajya kwa mama, nkamanuka nkajya kureba uwo musore. Hanyuma biza kugera aho ndabyibuka aho natangiriye kugira igikomere cyo muri iyi si, nkuko yanyizezaga ko tuzabana ntago twabanye. Yari yasabye aranakwa ariko ntiyagutwara. Yego, ntiyahita ko areka ngo tugumane. Aza kumbwira ati rero urabona ko inda yawe. Yego. Araza kumbwira ati inda urabona ko ikuze, nta mafaranga mfite ariko mu rugo mfite y'inka, iwaba ari ku Gisenyi. Arangije arambwira ati reka ngende njye kugurisha iyi nka mbone amafaranga, utabyara turi mu buzima bwoye. Ndabyibuka yavuye mu mujyi wa Kigali kuwa kabiri mbyara kuwa kane. Yagiye. Hanyuma ndamubwira nti bagiye kumbaga ko barambwiye ngo ufite umwana munini mu nda, noneho niyo myaka nari ndimo ntago nari bubashe gusunika. Barambwiraga ati byanga bikunda turagukorera cesarienne, ufite umwana munini utabasha kunyuza hasi. Mba ntangiye cesarienne gutyo. Mugabo ndamubwira nti bambaze, arambwira ati nta kibazo inka ntirabona mukiriya. Naho yagiye icyo gihe rero nsubiye inyuma gatoya, mama mubwiye ko umugabo yagiye, mama yamubwiye nti ngiye kwa muganga, barambwira ngo nzabagwa ninjye kuzana imyenda. Mama we kuko yari umukristo ariko ntavuga ngo udahamye neza, buryo usenga n'inzara ntunakizwa cyane. Nukuri ntabwo ukizwa. Hanyuma mama yumvishe ko bari bumure. Mugabo yagusize Grace, mugabo yagusize murangiye kingana n'iki? Aya ntabwo twari twagiye mu rugo nk'umugabo n'umugore by'umwe hariko. Ni iryo tembera ryo kureba umuntu mwamenyanye. Hanyuma mama rero aza kuvuga yumvishe ko bari bumbage, hari umuntu mama ari utinyabisindi wari umunyamasengesho, aramuhamagara aramubwira ati Grace bagiye kumubaga. Bamwandikiye ko bari bumubage, ubu nimugoroba turajya kurara mu bitaro bazamukorera cesarienne ejo. Uwo mama aravuga ati banza unzanire Grace musengere mbere yuko ajya kwa muganga. Uwo mwanya twese tujya inyabisindu, uwo mama aransengera, arangije arambwira ati uyu mugabo yagutaye ntabwo azagaruka. Urumva mu by'ukuri bitewe n'imyaka nari ndimo, njye ndabyibuka ko nafashe irangamuntu mfite umwana w'amezi ane hafi atatu. Hanyuma aravuga ati nubwo yagiye ariko ntabwo azagaruka, urihangana ugende ukomere, ibi bintu bibaye kugira ngo Imana igushake kandi uzakorera Imana, uzavugira Imana, wiyakire. Mama rero nawe bitewe n'uko nari mfite n'imyaka mikeya, mama yarabyihanganiye nyine turagenda tujya kwa muganga. Kuva icyo gihe umwana yaragize imyaka 9 ntarabona papa w'umwana. Kuva icyo gihe imyaka 9 yarishize, uretse ko muri uyu mwaka turimo nko mu kwa gatanu
aribwo twongeye tukamenyana twongera tukabonana nkajyana umwana bakamubona ni kuvuga ngo mwongeye kumenyana wundi bushye bivuze ngo nibwo yabashije kuba yabona contact zanje agahita yongera kumvugisha akashaka kumbaza amakuru y'umwana ariko icyo gihe cyose nari ntaramubona ariko narasengaga Imana ikambira ngo umwana ntumugirire ikibazo Imana azabone wabo hanyuma rero ubwo nubuzima ni igice cy'ambere nyuzemo cy'ukuntu nabyaye ndi umwana mutoya cyane hanyuma rero urumva uwo mu mama kimara kunsengera nahise ninjira mu bintu by'agakiza kuva ubwo nahise ninjira mu bintu by'agakizwa by'agakiza njya gusenga mba mu Kristo nza kugira aho mba umuririmbyi mu itorero gira ugari hall temple mba mu Kristo ndasenga mba muririmbyi pe bikomeye cyane Imana iza kungirira noneho ikizere impa kubwiriza ubutumwa urumva ko zari imbaraga zikomeye cyane hari ahantu hakomeye Imana inkuye ngewe ntari kubasha guhita nishyikiriza noneho hari hari umumama w'inshuti yanjye wasengeraga muri iryo torero araza arambwira ati rero grace iyo umugabo agutaye iyo bigenze kuriya udasenze waseba urabona imyaka agutereyemo ni mikeya wowe ngwino dusenge Imana iza kugirira neza uracyari muto uzabona undi mugabo hanyuma nagiye mu gakiza gutyo rero kubwiyo nama y'uwo mu mama ndagenda ndasenga giye kiza kugera mu mukoraliste ndabukora mbamo n'umuvuga butumwa no mu murimo sinigeze ntuza nagiye ngiriramo ibikomere ariko nkavuga nti no kugira ngo negezwe imbara imbere mu mbaraga zo gusenga hanyuma ndabwiriza mu rusengero cyane nza kugera aho mbona n'impano y'ubuhanuzi urumva ko Imana yari mfiteho umugambi bimwe wa mama yambwiye asengera ndi ngiye kubyara byahise ko bisohora hanyuma narasenze rero maze gusenga umwana biza kugeraho ubuzima twari turimo n'inzara n'ibibazo kwa mama ubuzima butugoye wa mama za kumbwira ati rero grace ubwo umugabo akuretse umwana akabagize amezi 9 wowe siga umwana kwa mukecuru uze noneho ukore uje ufasha mukecuru cyo giye nasize umwana njya munsubira kuri mu kazi ko mu rugo nabwo kuri wa mama umwe wankubitaga mbere ambwira ati nzira ni yingeye kicukiro ariko yari yarahimutse ntago ariho nongeye kujya hanyuma ndakora ariko urumva ko nari nasubiyeyo noneho ndi n'umukristo biza kunanira naryama nkabona ndi mu materaniyo ndi guhimbaza birananira ndamusezera ndataha hanyuma na warankundira ariko icyo gihe cyo nsubiyeyo ntago nigeze ngira ubuzima bubi yamfashe neza cyane ko nari ngiye mfite n'intego yo kugira ngo mfashe umwana na mama nasize ntago yigeze ambera umubyeyi navuga hari kugeza ubwo navuga ko hari ikintu mu namuvugaho muri uyu mwanya hanyuma rero muri ko gukizwa nahuye n'umusore wa kabiri ariho wari ushatse ko ntangirira nahuye n'umusore turakundana duhurira ahantu muri groupe y'abanyamasengesho ndabwiriza ngirije aza kumbwira ati ariko burya cyagihe ngewe naragukunze uri kubwiriza noneho urumva mu by'ukuri nari ndi muri ka ikomeye cyane yo kuba nubwo nasengaga naravugaga nti hari undi muntu ushobora kunyemera narabyaye numvaga abantu babivuga ariko nkumva ntago ari ibintu bipfa kuza hanyuma arambwira ati burya naragukunze warabwirije ndagukunda inshuro zose nkubonye ndagukunda nanjye ndamwemerera maze kumwemerera mujyana mu rugo byanye mu rugo mwereka mama rikanga arambwira ati segra ntago uyu muntu agukora nk'ibya mbere urabona uyu muntu uhise uzana vuba vuba ntagiye twakundanye nge nawe twakundanye hafi amezi abiri nimba atatu hanyuma arambwira ati ariko wenda Imana harije yaba ibikoze Imana umaze iminsi usenga ndavuga nti mama nti narahabutse nti nzitwara neza humura ngo noneho urumva ko nari maze kumenya n'ubwenge maze gukuraho maze kumenya gushaka no kubyara urumva nari maze kuba nkaho nakiri izindi mbaraga sinitaga ku myaka cyo nari ngambiriye nuko numvaga ko Imana izangirira neza byanga bikunze hanyuma umusore araza nawe ajya kunyerekana iwabo turakundanya nambwira ati rero ubwo noneho igikurikiyeho ugende ubwire mama wawe ko ejo nzaza tukavugana ibintu by'inkwano umusore yaraje avugana na mama urumva mu gihe icyo gihe ntago byari ibintu bikaze cyane nubwo wari gusabisha ifanta byitwaga ko wagize ute ko basabye hanyuma umusore araza nange ndigenda mbwira mama nti rero ejo bazaza kunsaba biramutungura mama aba nkaho atunguwe mata ariko sibyo bino nibyo nti yego nawe nanabimubwiraga yumva hanyuma uwo munsi wa mbere umusore ntiyaza kandi nabivuze umunsi wo gusaba ntiyaza uwo gusaba ntiyaza kandi namaze kubivuga naba mama bari kumutwerera ibintu byinshi ariko zamubwira ati twagize ubushera akira ubushera bari kumutwerera nyine by'ahantu mu cyaro habaye ubukwe urabona umuntu wese uko ari ni kwaza
hanyuma bigeze nko mu masaha 5 n'igice musore arambira ngo ntago nkije amafaranga nayabuze mpaye kera mama nti bibintu ndabigirane mama aravuga ati tuza uceceke n'ubundi ngiye byari nari nikanzemo ntabantu benshi nari nabwiye abantu nabwiye kubabwira ko byahagaze ntago biri bungore mama iyo si case ya mbere mpuye nayo biba birarangiye abarambiye ati rero ndabona gusaba byanze amafaranga nayabuze tujye mu murenge nitumara kujya mu murenge hanyuma tuzapanga tuveyo duhite twibanira tuzakora ubukwe twamaze kubona ubushobozi uko niko byagenze nashatse bipapuro bisaba umukobwa ugiye kujya mu murenge hanyuma tubijyana mu murenge ngiye n'umusore barabyakira ariko twari twibagiwe amafoto baratubwira ati amafoto muzayazana noneho igihanangaje igihe cyo kuvuga ngo tuzasezerana igihe niki cyageze habayemo imbogamizi yuko ntari busezerane hanyuma nabwo isezerano ndaribuze ari habaye ikibazo cyari kibaye mu rumva kamemu sinari nanahukwiye n'imyaka nabwo nari ntarayigeza ariko ntago twari twasobanuje cyane haza kubonekamo n'akandi kantu bituma ntajyayo kanjye hagati yanjye n'umusore bituma ntajyayo biba birarangiye ndamubwiye nti rero urabona ko twagerageje ibintu byose bikanga birashoboka ko utari uwanjye akaba ariyo mpamvu hari kuzama izi nzitizi sinzi ukuntu wapanga kuza gusaba bigapfa sinzi ukuntu wapanga umurenge bigapfa ibyo byose reka tubanze twongere dusenga Imana nasenga Imana ikambwira ati nzakugirira neza nzagutabara none ikintu nibombarikaga cyari ikintu cyatuma nongera kubyarira undi mwana mu rugo hanyuma umusore akankomeza mu by'ukuri wenda ibyo twagiye tunyuranamo byari gutuma mureka ariko kugira ngo ubuze umukobwa wakundanye n'umuntu atire ku muntu n'urugamba ntago bipfa guhagarara naravugaga nti wende jo bizashira gutya na gutya hanyuma biza kugera harambira ati tubuze umurenge tubuze gusaba reka ngiye nkubwira ikintu kindi ku mutima ngiye naragukunze ngwino tubane sinishingiye ndi umukristo nahise mwemerera ndishingira ngezeyo nahise ntwarinda ntwayinda ku musozi ncatseho abantu benshi ati ndasi ya grace ki nta bambe si umugabo we grace ni yazanye abandi ati se ko yari umukristo ko ntayo twabonaga mbese bibagasigane gakomeye cyane noneho ntangira guhura n'urugamba rw'amagambo noneho nabo ntakekaga ko bamvuga batangira kumvuga ntangira kumenya umurokore rero icyari cyo natambuka noneho umugabo wiwanje nubwo yambwiye ngo tubane twabanye nta afite yari afite ahantu twabanye afite ahantu ho kuba ariko hadasa neza ikizu kirangaye nta kirahure nta dirishya tukajya dushyiramo ibikarito hanyuma mu bugeni nge naryamaga ku nkarakara inkarakara turazizi aya matafari niyo naryamagaho mu bugeni turaryama ariko nkumva nta kibazo kuko ndi kumwe n'umuntu nkunze nawe nkunze numvaga ko Imana nibishaka izaduhindurira ubuzima hanyuma nari mfite ibitenge bibiri kimwe nkakimanika mu idirishya ryari riri hafi y'icyumba kikabarido harimo n'ibikarito hanyuma ikindi tukakiyorosa cyangwa nkaza kukijyana mu materaniro nubwo rero naguye muri icyo cyaha cyo kwishingira ariko sinigeze ndeka Imana nakomeje gusenga Imana cyane ko nari nkoze nikosa nkishingira ndi n'umuhanuzi ndi n'umuvugabutumwa urumva Imana yarambabariye ariko ingaruka z'icyaha ntago nizigeze nzibura nabanye n'umugabo dukundanye inzara iraturya urumva nimba twari turyama ku nkarakara ntabwo ariko hari ibiryo nambaye ubusa igihe kinini inzara yarandiye igihe kinini ariko mbanye n'umugabo atarambwira ngo wagicucuwe cyangwa se wakewe numva ko ubuzima bwose ndimo ndi kumwe n'umuntu nkunze nta kibazo naho Imana iri kugira ngo interininge inyumvishe ko ibintu byose nabigeraho hanyuma mba ndabyaye mbyara umwana w'umuhungu arakuze amaze gukura agira umwaka n'amezi abiri ndongera ntwara indi nda umwaka umwe n'amezi abiri hanyuma ndongera ntwara iyindi nda ntwaye iyindi nda ubwo urumva naje gukomera noneho nkajya ngira by'umwihariko no gusengana n'umutware tukaba twahamagara nk'abantu batanu tugasengana nk'abayobora tuza kuba benshi turi mu murimo dusengera muri saro tuza kugeraho tujya noneho muri saro nini ubwo turasenga Imana ikajya imbwira ngo nzakugirira neza Imana ikajya imbwira ngo nzakurengera Imana ikajya imbwira ngo nzakumara inzara uzambara ngiye nambaye umupira imyaka itatu mwufura mu gitondo mwufura nimugoroba mvuye gusenga nkaza gusubirana y'ejo burya Imana itaraza nta muntu ushobora kukumenya hanyuma ndangije ndakomera umwenda ndawambara ariko nkasenga nkumva ndatuje noneho urugamba rw'urugo narutangiriye kunda ya kabiri kuri we ntangiriye urugamba rukomeye cyane
nibwo namaze kumenya ko umugabo ashobora guhinduka urumva icyo gihe cyose twabanye neza ariko byaje kugera aho turimuka tujya ahandi tujya aho turi ubu muri uwo mudugudu turimo tugezemo naratwise ndabyara njyaranjya mu materaniro uwo munsi ndabyibuka nani niriwe mu materaniro ndi guhimbaza nje gutaha ngera mu rugo nk'ejo mu ndaharanjya ndangije ngiye kwa muganga barambira ngo umwana yananiwe ngo ari guhumeka nabi bibaye ngombwa ko bamunteruramo bamunteruyemo rero afite amezi arindwi ariko icyo gihe ntabwo byapfuye kuza gusa ahubwo twaratonganye kuko bwari ubwa mbere numva mbwiye amagambo atari meza numva kizera atangiye kugitakaza nkajya nikangamo hanyuma ni kwa kundi bavuga ngo umubyeyi twite ntakuye kubabara koko nibyo njyewe nagiye mbona ingaruka nyinshi hanyuma ngeze kwa muganga barambwira ati umwana ari guhumeka nabi mu nda yananiwe bigiye kwa ngombwa kutuma guteruramo bamunteruyemo ari umwana w'umukobwa w'amezi arindwi bamushyira muri kovezi namaze muri kovezi hafi ukwezi n'igice umwana ndamucyura ndamutahana ngera mu rugo ariko nkajya mvuga nti kwa kundi bavuga ngo ntazibana sidakomanya amahembe bizarangira hanyuma ndangije ndatuza mugabaraho tugenda dusenga Imana ikajya ivuga ngo ikajyanjya hanini najyaga kanyarira nisabiraga ibiryo ahantu hose najyaga nabwiraga Imana ntuzangaburire nangiye numve ko kurya neza bibaho kuko sinigeze ndya neza noneho urumva n'indi byifuzo byari bibonetse kuko nari ntangiye no kubwirwa nabi nkajya mbwira Imana ntise uru rugendo kurutangira n'ukubigenda yakubwiraga n'abakuzize ikigrasi ya twaratonganaga bino bavuga ngo ntazibana zidakumenya amahembe nk'uko nakubwiye ntago wabana n'umuntu mu rugo mudatongana nubwo twatonganaga byari bitaragera kuri nivo yo guhita nasobanukirwa ikintu uwo mwanya ndi kuzira hanyuma amezi arindwi ndataha urumva ko umwana namubyariye amezi angahe arindwi nagize amezi ari ane mufite mu biganza mpita ntwara indinda amaze amezi anutwara indi mpita ntwara iyindi nda ntwaye iyindi nda noneho no gusenga nari maze gukomera n'abantu bamaze kumenya harimo abantu nakira b'ibyifuzo kandi Imana ikankoresha ntiyite ku buzima ndimo ikankoresha abantu bagatabarwa ineza y'Imana bakayibona hanyuma ntwise indinda aho niho nyirizina namenye urugo icyari cyo umuntu umwe niwe bugeze kuvuga ngo urugo n'ijuru ngo ni inyuguti zingana n'ukuri ni inyuguti zingana hanyuma ntwise inda y'amezi ane nagiye gusenga umunsi wa mbere mbyibuke turi kumwe n'umugabo wanjye kuko n'umugabo wanjye ni umukristo turi gusenga ha handi muri ya groupe nayoboraga yabaga ari wuyobora twaza kugera mu mwanya wo kunyakira ngo nakire abashyitsi kavuga tereka twakire umuyobozi w'icyumba ngahaguruka nkabakira umunsi wa mbere nza gutumira umuvugabutumwa witwa Saverina araza w'ikibuye wewe ku kibuye araza mu materaniro twufite ibihe byiza cyane arangije arambwira ati Tigra Imana ivuganye nanjye ko hari intambara Imana igushoreje ti hari intambara Imana igushoreje kandi n'ukuri wazirwanye bucece ariko Imana irazishoje hanyuma ngeze mu rugo dutashye umugabo arambwira ngo nabimubwiye kugira ngo abihanure ngo ko tumaze iminsi tutameranye neza ndamubwira nise ubuko nge mbwira abantu iby'Imana imbwiye nanjye baba babimbwiye nise kuki yakoresheje uwahandi kandi tunasengana n'abandi bantu babahanuzi yaba ndubibwira nari kubibwira bari hafi aho rero niho nahereye urugamba ewewe uwo munsi twaratonganye dutonganye bigera aho turwana arankubita ankubita aribwo bwa mbere yankubise urushyi mu maso nkajya ndeba nkabona umuriro uraka nkibaza se ni umugabo nkubise ni umuriro umfashe kuko twari turi mu nzu ya star mbese ni ikintu cyantunguye numva mbaye nkufite ise rero urumva nari mfite n'inda icyo gihe aribwo yankubitaga yari igize nabwo amezi ane urumva ko nasamye umwana ageze amezi ane ariko yatangiye kunkubita ngize inda y'amezi ane yarankubise njya mu bitaro ngira preeclampsi ndarwara ndwara umuvuduko w'amaraso ngera ikibagabaga nageze ikinyinya bakoze ku mutima w'umwana basanga umutima w'umwana wahagaze yakubise urushyi gusa rekada gusa urumva urushyi gusa rwakuzambya bigeze aho bikagera no mu nda rekada yarankubise byiteka ariko nanjye nakoreshaga imbaraga turwana ariko ntavuga ngo hari kubamo ikibazo gikomeye cyane urumva ntiwarwana n'umuntu w'umugabo ngera ikinyinya abaganga baranyukira barambwira ati umwana umutima ntago turi kuwubona kuko urabona yari ikire na ntoya pe umutima w'umwana ntago turi kuwubona ugiye ku bitaro bikuru uwo mwanya nahise mpamagara mama ntambira singezeho nsanga ikibagabaga mama arikanga arangije araza ati subaye iki nti ntabwo mbizi urumva iki bibazo byose nanyuzemo ntago mama nari narigeze mubwira ko
natangiye intonganya mu rugo naracecetse hanyuma ndangije ndagenda amaze kugenda njya kwa muganga ikibagabaga mpageze basanganagiza umuvuduko wa maraso bantera umuvuduko bantera imiti ikiza umuvuduko wa maraso ngo babanze bayivure bagashyiraho eko umwana ni muzima wundi mwanya umutima urahagaze noneho baravuga ati rero ikintu tujye gukora tujye kumuvura umuvuduko wa maraso banteye imiti kugeza ubwo aho nari ndyamye nabonaga inziri kugemanuka insatira muvuduko wa maraso uranga noneho ngo basanga mfite ngo na preeclampsi preeclampsi rero bahise banyuhereza sehashika mu mugi ngeze sehashika mu mugi bahitaga banyihutana cyane mpageze nabwo abaganga baranyakira banshyira ahantu mu cyumba cyanjye nyine ahantu abaganga aribo baza kundeba wenda na mama hari impamvu mbaho muri icyo cyumba ariko nta muganga nigeze mfungukira ngo mubwire ko ikibazo cyane ibyo byose ari inkoni z'umugabo bo ndicaye undi mwanya bagapima bagasanga umwana ni muzima wundi atireka data ati nuko ari mutoya ati wubushyire mu mutuzo birakira umutima w'umwana nturi gutera neza biza kugeraho ndataha umwana aza gukora neza na hypertension irahagarara ariko atari cyane banshyira ku binini hanyuma nza gutaha maze gutaha ngiye gusuraga rimwe na rimwe nibwo yahageraga ariko ubwo yahageraga nahitaga nzamuka muvudo kwa maraso nge namukubitaga amaso gutya gahita ko nzamuka noneho nabo ubwe ntamenye ikintu kinzamuye hanyuma ndangije ndatuza naje gutaha rero ninda turabana tuba mu buzima bwoye iyo nda rero iyo ngiyo natwise natangiriyeho inkoni nayo kubiteweho kane inshure nye zose najyaga gusenga natinda umugabo yantanga mu rugo ati ninde nge nakuzaniye kwikingurira nagira ngo musubize akabarankubise hanyuma uwundi munsi nabwo yankubitiye amafaranga naramubwiye nti ndashonje ndumva hari ikintu ushaka byakunda ko uyu munsi wabashije kubona akazi ukaba wangurira iki kintu aza kumbwira ngo nawe ufite nyoko aba ari wubibwira ndumva rirambabaje rimbabaje urumva mugane umuntu ntiyakubwira ikintu kitari cyiza kandi nubundi uri kubona ko hari kesi watangiye kwinjiramo nabwo twahise dutongana nabwo arankubita ku nshuro ya gatatu kutabwiraga nka polisi cyangwa inzego z'ibanze ahubwo nabwiraga inzego z'ibanze ku nshuro ya mbere nkubitwa ku ya kabiri nabonye ko bitoroshye bibwira ubuyobozi ndabahamagara nti bayobozi mfite ikibazo mu rugo ati se kimeze gute ati ndi kurwana n'umugabo abayobozi barasa barahageze baratuganiriza bamaze kutuganiriza avuga ko atazongera bo biza kugeraho umugabo anyereka ko atazanongera pe ariko inda igeze nk'amezi arindwi atandatu gutyo nabwo byarongeye byongeye noneho ndavuga nti reka ntunze kuko abayobozi baravugaga ati uyu mugore afite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso nimba afite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso bigaragaza ngo ni umutima ntabwo turi bumushyire mu kiganiro gikomeye cyane tahubwo wowe icyo ufata iyo nama twakugiriye nimba hari n'icyo muri gupfa rindira twe rwazabanza byari hanyuma tuze mu kibazo cyanyu nyuma umugabo arabyumva akajya anyereka ko andi hafi ngo kuko biri ariko nanjye ndatuza navuga nti nimba umugabo dutangiye gupfa ibi ngibi by'ibintu byoroshye ni ukuvuga ko imbere hatoya tuzapfa ibikomeye umugabo wanjye twarabanye kandi ngasenga najya agasamatare nkajya akanyarira najya ahantu henshi mu butayu uzasamuduha kwa masasu najya agayimana ikavuga ati nzakugirira neza kandi ikindi cya kabiri nzaguhuza n'abakomeye urumva njyewe nari mfite ikibazo cy'ubuzima ndimo noneho n'uwakabunkuyemo niwe uri kunyongerera ibibazo mu by'ukuri guhita imana ikubwira ngo nzakwicazanya n'abakomeye cyangwa kabiri nzakugirira neza ntabwo wari guhita wumva neza imana izagukorera njyewe ubundi nasengaga ngo mana uzandindira abana ikindi uzampe ibiryo kabiri uzampe kwambara gatatu uzampe gutuza muri njyewe imana rero iyo yururukaga ivuga gutyo ntabwo ari ikintu nahitaga nakira uwo mwanya biranyuranye sabe kuba waba uri mu kibazo imana igahita ikubwira ngo nzakugirira neza kandi ukeneye ibiryo ntabwo guhita wumva iyo mvugo byabaga ari ikintu gikomeye narihanganye umugabo turakomezanya tumaze gukomezanya indigeze amezi umunani nagiye mu iteraniro turi kumwe rumva ko nubwo nanyuzagamo nkajya mu butayu ariko nyirizina aho nakundaga kuba ndi twabaga turi kumwe umugabo wanjye turasenze umunsi umwe tugiye gusenga dutashye nabwo turashwana tumaze gushwana ari wo munsi wa nyuma kuri iyo nda ku nshuro ya kane dushwanye ntabwo nibwo ikintu twapfuye neza ariko ndabyibuka ko ari wo munsi yankubise nkajya kubyara umwana agize amezi umunani ntabwo ndi kukibuka hanyuma arambita inkoni zirandya twabanje kurwanira mu cyumba kitegereye icyo twaryamagamo arambita neza ubwenge burabura ntubwenge hanyuma hari abana tubana
abo bana tubana ndababwira nti ariko mfite ikibazo ndumva mfite isereri nyinshi ningiye kwa muganga nubwo yankubitaga yankubitiraga muri icyo cyumba abana tubana baje kubimenya nyuma kuko urumva ko nari mfite ndahekana nahise nshaka umuntu umfasha kugira urumva inda n'umwana noneho mu buzima butanyoroye Imana yahise impa umwana w'umukobwa aramfasha mu rugo uwo mwana rero yaje kubimenya nyuma ko ndwana n'umugabo hanyuma njya kubyara ngeze kwa navuye mu rugo twaraye turwanye ngera kwa muganga ngeze kwa muganga bakoze ku mutima w'umwana basanga umwana ari gukinana imbaraga mu nda dokotera ahita ambwira ati umwana yaturitse yavuye mu nda ye aza mu nda yawe tingo ni ko ekografi iri kunyereka noneho hari umumama bari bagiye gukorera cesarienne Dr. atabwira abaganga bandi ati mwebwe nimube muretse uwo mumama we kuko umwana nta kibazo afite ubwo tubanze dufasha uyu mubyeyi ati kuko umwana muvoma afite ntabwo ari muvoma iri kungaragariza ko umwana kiri muri mu ngobyi hatahubwo menya yaje hano kuko narindi no kuva hanyuma naragiye Dr. ahita mbaga ndamubwira nari ku Dr. nubwo kuko yarambwiraga ati dushobora gusanga umwana yapfuye cyangwa se ari muzima none ndamubwira nti docteur ntinge ndimo ndumva ijwi rimbwira ko umwana ari muzima ndavuga ati nange ntago nakubwiye ko yapfuye ahubwo turagira ngo tugufashe tugutambutse kuko ntago ngewe ndumva nikanzemo mbona abaganga bagize ikibazo mbona bose banyuzuyeho ndavuga nti sengiye gupfa none nkaje mvuga nti se ndapfa nsize babana aho nari ndyamye bahise banjyana vuba vuba bantera ikinya banteruramo umwana barangije baramujyana mbona ararize barambwira ngo ubyaye umukobwa ngo kandi ni muzima nibyo naherutse hanyuma naherutse ibyo nko nyuma yaho nkajya nicara nkitekerereza abana ntavuga nkumva nabwira mama ngo ndebera abana ariko uwo mwanya ntago nabashaga kuvuga ngo nabitekerezaga ndiyo ngiyo yagusanze kwa muganga yaje kunsanga kwa muganga hanyuma n'abaganga aho gatoya muganga urumva yarambwiye ati se mama tumaze iminsi twakira ikibazo cyawe kinda mbabarira umbwire wituye hasi niki cyaba cyatumye uhura n'iyi kesi ikomeye gutya titwebwe nk'abaganga fungu kunganirize ndi umudamu mugenzi wawe ngiye kumubwira nti rero muganga n'umugabo wankubise mita mbona umugabo ahingukanye tremos mu byukuri ko wayitubwira muganga ati umugabo yankubise kandi aje kureba umugore ko yabyaye ni ibintu bidahuye ahubwo nahise mubwira nti muga ntuvura ibyo ureba kubera iki sinari kuvuga ko ari umugabo yaje kureba ko umugore yabyaye sigurumva ibyo bintu byari guhura narihanganye muganga arambwira ati ntacyo tuza turagumiza tukuganirize uze kwirekura umbwire ibyo icyo wabaye waje gutaha naje gutaha ngera mu rugo maze kugera mu rugo mu kwezi n'igice umwana agize mu byukuri ntago nigeze mbona ibihembo ntago nigeze mpembwa ntago nigeze mbaho neza kuko magingo aya nge ntago nzi ibyiza by'urugo aho kubitangira niho nahise mpura n'umubabaro kandi mu buryo ntari nkwiteguye ntago nigeze mpembwa namaze kwese n'igice ntarunamuka urumva ntago umuntu yagukubita ngo akugaburire ni ibintu biri difference hanyuma nari ntarunamuka ajya ngenda nitonze umunsi umwe ndabwira imana nirekanye mu materaniro njye gushima imana ko yampaye umwana muzima ubwo abandi bavuga ko amezi umunani batamubona njye urumva ko nari ngize nte nari mufite njya gushima imana ndavuga nti nshima imana ko yampaye umwana w'umukobwa kandi w'amezi umunani nti imana ihimbazwe ko yemeye ko mubona dutashye arambwira ati washimye mu iteraniro ubwo wavuze ko wabyaye umwana w'amezi umunani wanteje abantu ntarvuze ko wankubise nti cyangwa nashimye imana ko yampaye umwana umva sinzi ijambo navuze nawe bitewe nuko yarahise abyumva yankubise ikintu bise urushyi mwitama numva igipfuko kiriyeguye kuko nari ntarakira mpita numva wagira ngo ndashwanyutse ndavuga nti ibi bintu ntibyoroshye ndavuga nti ubungiye kujya mu kintu kiswe guceceka icyo gihe naracecetse ndavuga nti ndazajya mu buyobozi namaze gukira neza ni kuko n'ubu simfite imbaraga zabasanga ngo nongere mbabwire ko byabayeho ntahubwo reka nceceke naracecetse kwihangana hari aho nageze birananira ndavuga nti ngiye kuzapfa ngo n'ugusenga nta muntu n'umwe nari nigeze ntoborera ngo mubwire nti umugabo arankubita ntibazaga abantu b'abakristo bararwana none umugabo wanjye hari igihe rimwe na rimwe yanacurangaga ese bazajya bavuga ko ndasenga umugabo arasenga ese nirirwa mbwira abantu ngo nibakomere naho nanjye inkoni zindiho ndi kwakira abantu bakubitwa ndi kwakira abantu badahahirwa n'abagabo none ndangiye nkubwira si nanjye ndavuga ko bindiho di ntihave nceceka nkaceceka umuvuduko uragenda urandenga kubera kutabona umuntu mbwira hanyuma nza kubyara byara umukobwa mwiza cyane nabwo na bya bakobwa babiri bakurikirana byara umukobwa mwiza mama wese warongera atwite
urumva uwo ni wa wundi na wa mukobwa nakubitiwe hishurenye hanyuma imbaraga zirashira zimaze gushira ndatuza ndakomera ndavuga ni rero ubigeze ndumva nafata agaheko kujya kwa mama nticara yo nkabanza ngatuza kuko ndabona nimba umugabo abonye ko mbyaye kubera inkoni nkaba maze gutaha ntarakira nkongera ngakubitwa nti wahita njya kwa mama nkicarayo noneho ndavuga nti sindajya kwa mama mama ari mu nzu y'icyumba kimwe kuko nta bushobozi ndajyana yaba bana nindaheka na mpise mbona ndabigenza gute hanyuma ndihangana ndavuga nti ndi mu bushake bw'Imana aho rero niho nagiye mbona Imana intunga hanyuma nkabona abantu twasenganye bumvise ko nabyaye bakanzanira igikoma bakanzanira imyenda y'umwana umugabo ntacyo yagufasha ntacyo hanyuma inza kuko ndabyibuka kuri uwo mwana nibwo Imana yakoresheje umuntu twasenganye ampa 100,000 nyobinzira ari uko ampa 100,000 byonyine nayo byinzira yarambwiye ati simba kuze namenye kutwite kandi wabyaye namenye kutwite none numvise ko wabyaye simbuka nguhe imyenda y'umwana nafashe moto mu byukuri nubwo nari nahuye n'icyo kibazo ariko kubagwa nta kintu bya bintwara nuriye moto ndagenda musanga Remera ampaye amafaranga nge yarari kuyabaraho ndi nkavuga si uyu muntu ntiyibeshye aya amafaranga yose agiye kuyampa bitewe n'ubuzima nari ndimo nabonaga ko ashobora kuba yibeshye ashobora kuba agiye kumpa nk'10,000 byo gukoshereza umwana arangije ampa 100,000 nyobinzira nari ndiremera mu giporoso mbwira umumotari aho kumubwira mu birembo bya Kinyinya amubwira hehe inyabisindo hejuru y'amafaranga kubera igitangaza cyari kintungoye angejeje hari inyabisindo mbwa ni moto hano siho nakubwira ati niho wambwiye ntireka da ntingi Kinyinya nari nisanze ndi guseka nibaza ibintu bibaye kubera 100,000 byatumye nyobinzira ndataha numva ayo mafaranga yaranyondoye ndangije ndakomera hanyuma haciyeho igihe nongera ntwara indinda ubwo abaye umwana wa kangahe wa kane kuri we ntwara indinda iranzonga noneho nyitwara mfite ikibazo ntireba ubuzima nabyariyemo maze iminsi mbyariramo reba hajemo n'indi niyinda ndangije mbera nk'umuntu utakifite uruvugiro mbura ubwenge ntubwenge ariko nkaba nizeye iki Imana grace umwatwitaga mutabanje kubiganiraho oya ntago twaganiraga ntago twaganiraga ngo wenda ngo habeho ngo tuboneze urubyaro upanga kuboneza urubyaro ntago twari twakigera tubivugaho ko urumva ni no muri cyagihe umuntu abavuga ngo ni umubyeyi urumva ngewe zimeze nk'inyakiriri ntago rero twari twigera tubivugaho byari bitaraba hanyuma ndangije ndatwita ariko muri ko gutwita izo nkoni nizo nasoreje kuwo mwana izo iyo ngiyo nabyaye aho yankubise kuri uwo mwana nabyaye niho zasoreje hanyuma mpita ntware ndinda ndayitwise ukwezi kumwe amezi abiri amezi atatu amezi ane amezi atanu umugabo tuganiriye ku kantu gatoya numvaga ku ruhande ndamubaza nti ariko ko ndi kumva ngo ufite undi muntu mukundana nicyo gituma unkubita ntise koko ni ukuri nibyo arambwira ngo ndamugenzura aho iki nabwo yarankubise iryo joro yaramufite se cyangwa ari umusagari yaramufite yaramufite pe hanyuma ariko we ntiyashakaga guhita abinyereka hanyuma ndangije ndamubwira nti ku mutima ndavuga nti urakoze nicyo cyonyine navuze ko yankubitiye mu cyumba nari nzamutse tugiye kuryama ndamubwira nti ariko ndumva ntanezerewe nti iki kintu numvise ufite umuntu koko mukundana ese niyo mpamvu nakubitwaga ese mumenyanye vuba ahita ambwira ngo ungenzura nkandi yemwe namubwiye nti ariko urumva nimba mbyumvishe kandi bikaba bimbabaje sinareka kubikubwira naho ubwo urumva ko wenda mugani ku mbaraga z'abagabo nihuse wenda kuvuga niko navuga yarambise muri iryo joro kuko dufite igitanda kirimo gutyamo hagati hano hari umwanya naha hari umwanya yarankubise wanjye ndahirima ngo hepfo mu gitanda nitumburamo hasi noneho nituye hasi cyo gihe n'imvura yari iri kugwa nagerageje gutaka ko nahise nsanga bastinzi niko navuga nese mbona ibintu by'amazi bimenetse aho hantu narindi hanyuma ntabwo ari amaraso ahubwo ni amazi yagaragaye ndataka mbwira umwana twari turi kumwe uwo mukobwa wamfashaga hari n'undi ndataka nti nimwirukanga mubwira abayobozi ko mpfuye abana baciye inyuma mu gikari umugabo atabizi ko bagiye hanyuma umuyobozi ahita ahagera amaze kuhagera asanga turacururutse kurwana andebye abona ndimo ndatitira
asanze nimo ndatitira imbaraga zari zashize ahita bafata umugabo bamwicaza mu ntebe ngiye b'umuyobozi ahita avuga ati nta kintu twemerewe kuvuga umugore wawe aratwite ntago ubizi ko atwite ati ndabiza ati se niki kigutera kurwana nawe ati numva binjemo nkamukubita byamuzagamo gusaka gusaga ahita nkubita barangije bambwira ati rero ikintu twebwe tugiye gukora ntago uyu mugore turi bumuvugishe nabanze ajye kwa muganga nagiye kwa muganga uwo mwanya ngeze kwa muganga bahita bantera serum bampaye serum zigeze muri enye icyo gihe hanyuma baravuga ati muvuduko w'amaraso mbese ngengera hypertension ntwite hanyuma ndangije umugabo ndamubwira nti baranjyanye ikibagabaga ubwo nahitaga mbwira mama nti mama ntigeze kwa muganga mama we ntago yarazi ikibazo mfite kuko mama ntago ari mu buzima bwiza ari mu buzima bwoye kubera ko njye nakuze nzi ko mama wanjye nshobora kuzamukura mu buzima bubi kuko numvaga ko ndi umwana imbere yanjye hagihari nshobora kuzakora ikintu cyiza kinezeza mama nubwo wenda navuga ngo sindabigeraho ariko haracyariho ibyiringiro ko bishobora kuza mama rero mama uwo munsi ngeze kwa muganga ku yoshuro nibwo nafungutse ndavuga nti reka mbwire mama ikibazo mfite mbwira mama amugani rero mama nubwo ubona ngiye kwa muganga ariko n'umugabo wankubise arangije arambwira ati yagukubise ntiyankubise njya nafunguka mbasha kumubwira ko n'inshuro zose yabonaga ndi kwa muganga byabaga byabayeho mama biramubabaza ariko arangije akambwira ati komera ihangane ukomere bizashira niko zubakwa mama ntago yigeraga mbwira ngo nsenye ahubwo yarankomezaga hanyuma icyo gihe nagiye kwa muganga nje ngarutse narayeyo nk'umunsi umwe ndumva ari umwe njya kureba abayobozi ndababwira nti nagarutse abayobozi baraza baza mu kibazo cyacu kuko icyo gihe nari naranasezerana nawe hanyuma baravuga ati arubwo mwasezeranye ni hoya ati rero wowe numara kubyara ihangane utuze kuko ni igipapuro turi kubona kitwereka ko ufite umuvuduko w'amaraso dushobora kukujyana muri stress nyinshi tugashiduka wagiye ahandi hantu ahubwo wowe ikintu tugiye gukora twebwe nk'abayobozi ntabwo dufite uburenganzira bw'ibanze bwo kubatanya ahubwo tujye kubagira inama ugiye gufata niho twari niko bo bambwiye kandi nange namvaga ko aribyo bimpa amahoro barambajije ati urumva wishimye ndavuga nti mfite toromo ntisaha n'isaha ndi kwikanga ko ashobora kunkubita ngapfa barangije baravuga ati noneho wowe jya mu cyumba cyawe n'umugabo wawe ajye mu cye yahitamo kujya yinjirira mu gikari yahitamo muri saro ikingenzi nimba tuzafunguye umuryango yemwe mutandukanye ubanze ubyare tureke gutuma umutima uzamuka cyane ibyo byabayeho byabayeho asigara mu cyumba nange ndarana n'abana mbasha gutuza ntangira kumva ko ubuzima bwose bushoboka noneho nibwo nanatangiye no kubwira abashuti banjye ariko simeze neza kubera ko nari nabonye ko n'ubundi byamaze kugera hanze numbajije akavuga ati yewe ati hangana ukomere abo barantunga icyo gihe abantu bose bankoreyeho umugisha nkora mbasabira umugisha mwinshi cyane ko naje kubona ko Imana igibasha kunyuza umuntu mu kigeragezo ariko ifite n'imbaraga zo kukimukuramo rero ibintu byose nagiye nyuramo nagiye mbona Imana mu buryo bugize ute butandukanye ariko nkihangana ngaca mu bingerageza ariko ngakomera kubwa ijambo ryayo nari mfite hanyuma rero icyo gihe naje gutuza inda urumva ko yarigize hafi amezi atanu amezi atandatu twabayeho tutavugana ngiye nawe ari yavuga mwiriwe nkamwikiriza cyangwa nayimubwira nkayi nta nayimubwira ntibimutwara ikibazo nanjye ntibintera ikibazo atabimbwiye kurumva nta busabane twari dufitanye amezi abiri rero yagiye kuzura ndamubwira nti ndumva namaze gutuza nticara tuganire ndamwicaza ndamubwira nti rero mugabo umaze kuntera toroma reba inshuro zose mbyaye kubera inkoni reba ubuzima ndimo sinakubaza iki sinakubwira ngo bimeze gutya ibintu byose bindi ku mutwe nti ndumva maze gusara mu mutwe ni noneho ubwo maze kubona gahenge ngiye nawe reka twitandukanire ntabwo turi bujya muri leta ngo turabasaba ubutane buri muntu wese ajye ukwe nafata igikombe gihari nafata ibase tubyigabanire nta muntu tugiyemo hagati hanyuma wigendere nanjye nigendere nungira iri mpuhwe uzibuke ko twabyaranye kandi ngiye mfite inda umugabo yarikanze urumva wenda nawe muri ayo mezi abiri ashobora kuba yari amaze gutekereza akavuga ati se uyu mugore w'ibana sinamenya uko yatekerezaga
ahubwo we yahise akabona ko ibyo mubwiye ndi seriye arangije arambira ati ihangane njyewe ibyo nakoraga ntago nzi uko biza ariko tuza ariko bashobora kuba abayobozi baramubwiraga ati we ntukamubwire nabi ubona ageze hariya noneho mbimubwiye numva ntabyumvishe ndamwihorera maze kumwihorera aza kumbwira ati rero njyewe nisubiyeho muri uko kwisubiraho uzabibonesha amaso ko nisubiyeho ndangije ndatuza hanyuma nza gufata telefone ye bonamo message yundi muntu wa muntu namubajije cyagiye yari umumama ntanubwo yari umukobwa ubwo yari umumama ndamubwira nti mwe nakubajije ntabona batakwandikiye message ngo sheri wiriwe gute arangije abona ko nabibonye ndarakara pe ndavuga nti yewe ntububuzima ntindaburambiwe ibi bintu sinari nzi ko bibaho no kuri nk'umukristo sinari nzi ko umukristo ahura n'ibibazo nahuye nabyo ariko nasanze ariyo nzira kuko bibiri ivuga ko kugeragezwa kwa mbere umukristo nyakura ahura n'iki n'ibigeragezo uwo mwanya yarankubise inda nabwo yarigize amezi arindwi nararakaye ndakaye turatongana cyane nange ndamucyurira mucyurira ibyo atankoreye byose ko hari abandi yabikoreraga numva ubuzima bwawe bwabo gukubitwa gusa mu rugo byoroshye se gukubitwa inzara kutambikwa kutamenya ubyaye byose byabaga ari ibintu byansatiriye ariko icyo nashinja Imana ntago yemeye ko nseba nk'uko wenda we ku mutima w'abantu babishakaga sinabayeho neza ariko mu by'ukuri n'ubu ngubu iyo mbonye ibiryo nkavuga nti ndariye shimira Imana kuko ntawe mfite mbyaka ubwo igice cy'inkoni cyarangiye ryari no kubaho nabi ugize se ngo nashaje kubaho nabi ahubwo igice cy'inkoni cyarangiye inkoni zishoje uzi ukuntu nanganaga nari muto cyane nk'urudodo ariko aho ndekewe gukubitwa niho aka kabiri nkabonye hanyuma igice cy'inkoni cyashoje kuri iyo telefone iyo message nabonye nibwo yankubise inkoni za nyuma nabwo njya kubyara nkubise inkoni za nyuma yazinkubise ngize amezi arindwi inda y'amezi arindwi njya mu bitaro ngiye mu bitaro bahita basanga nagiyeyo ndi kuva hari mu gitondo yankubise ari ku wa kane nimugoroba ndara gutyo mbo ndara numva munda ntameze neza buracya mu gitondo mbyutse nsanga ndi kuva nsanga igitanda nacyujuje ntazi ibyo ari byo hanyuma ndabaduka nkuraho amashuka ndagenda mbwira abana ntiremwe ntingiye kwa muganga abana kuva ubwo ngubwo bo bari bamaze kwiyumvishamo ko n'ubundi byabaye kuko twatonganye bumva ndangije ndabibwira nti mutuze ningiye kwa muganga nagiye kwa muganga ngeze ikinyinya bahise banyohereza ikibagabaga ngeze ikibagabaga bahise banyohereza hehe sehashika mu mujyi ngeze sehashika mu mujyi barambwira ati umwana ni mutoya ariko dushingiye ko wamaze kuva n'umura wafungutse tugiye kukuteruramo uyu mwana bahise bambaga uwo mwanya mba mu bitaro ntago nabayeho neza muganga arambwira ati rero mama tugiye kukuganiriza uboneze urubyaro tugiye kuboneza urubyaro kuko dushingiye ku myaka ugezemo tugashingira inshuro ubazwe noneho inda izazikurikira dushobora kuramira umwana wowe tukakubura ndavuga nti nta kibazo ugiye kuboneza urubyaro ntago naruboneje ahubwo ariko kutaruboneza ni indi kesi nahuye nayo bo barabimbwiye banjya kunkorera sezariyene banambwiye ko bampa agapira hanyuma ngeze ku iseta mpura na kesi ndava cyane bamaze kumbaga nkiri muri sale dope naravuye ndava cyane abaganga baravuga ati dore mama uravuye ariko ihangane turi kugufasha nasoje ibyo ngibyo nongeye gushiduka nsanga amashashe y'amaraso atatu ari kumanukiramo rimwe urumva ko nari nageze ahantu kuri noneho abaganga nkangutse ndabwira nti mwantiye amaraso ngo yego kuko wari wavuye cyane ariko nta kibazo ndavuga nti nta kibazo icy'ingenzi ni uko mbayeho bahita bambwira ati rero mama urabona ko twakwandikiye kukubonereza urubyaro kandi koko nibyo ntago nari kubihakana urumva ahantu nari ngeze ntago byari ibintu byo kwirirwa bavuga ngo nari gushyiraho ku manteri ngo nuko nsenga imana igirengerera abantu ahantu hose hanyuma ko hari abantu benshi bajya bavuga ngo uko ngende umukristo sinaboneza njyewe ibyo ntago nari ndi kubyumva cyo nari nzi ko kwari bagomba kumboneza urubyaro noneho urumva ko nari ndi no mu buzima bunyemerera kuboneza urubyaro bahita bavuga ati tuguteye amaraso ni none ubwo tumaze kugutera amaraso ntago none aha twahita tuguha yawo napo ahubwo ujya gukingiza umwana urw'ukwezi n'igice uzajye centre de sante bagusuzume barebe ko n'umuvuduko wahagaze hanyuma barebe ko n'amaraso turumva azaba yamaze kwivanga hanyuma baguhe iki baguhe bakubonereza urubyaro ndavuga nti nta kibazo noneho kuko icyo gihe
natashye nubundi nzi ko ndi butahe mu cyumba cyanjye urumva ibingumisha mu cyumba cyanjye nubundi byari bihari naravuze nti nubundi yo napo naho ntahita njyayo ndabanyifite mise ko ndi kurara ngenyine hanyuma naratuje ndataha ndihangana ndavuga nti reka nkomere umwana yagize amezi abiri n'igice nongera nicaza umugabo ndamugira nti rero umugabo nabwo urabintu bwa kabiri mbikubwiye ariko ikimenyetso dore nazinze ngenda giye ntikinjanye aho kunkiza toroma urakomeza kuntera toroma ikintu cy'ambere nkorera ku mugayo ko nishingiye bishobora kuba ari ingaruka z'icyaha kindi cya kabiri turarwana nta kintu na kimwe kandi twese turaba Kristo ntaguru umupagani ngo wenda sinkwerera imbuto uri umukristo ibyo ukora urabizi ntahubwo singiye kuzapfa ntidore mbyaye abana bane ntintubemera ati ndabemera nti rero nge ndagiye wowe sigarana ubuzima bwawe hanyuma arambwira ati rero reka nkubwira ati nanjye maze iminsi ndi noneho numva ko ndi gusenga by'ukuri ati nciye bugufi ya ngusabye imbabazi ntahubwo ikimenyetso kikwereka ko noneho ubaye umugore wanjye reka tujye mu murenge dusezerane noneho ndavuga nti kuntu abantu benshi naravugaga nti abana babaye ubwo batanu kuri njye ariko kuri we ni bane mvuga nti n'ubundi ntago nabyanga nta wundi mugabo nteze gushaka n'aba bana mfite nti nubwo nkiri mutoya ariko sinibaza ko hari umugabo waza akaba muri aba bana ntahubwo ntirika mbyemere ndemera twihutishe ngabire grace mwaje kujya mu murenge murasezerana birangira gute twagiye mu murenge turasezerana ndamugira nubwo tubashije kujya mu murenge reka duhite tunakora mariage kuko turabana noneho ntago biri butugore ntindumva imana ishobora kutucira inzira nyimba igaragaza ko koko bibayeho ntago turi bubure n'imyambaro twagiye mu murenge tunakora ubukwe ari kuwa gatandatu twagiye mu murenge kwa kane na mariage ba kuwa gatandatu ntago navuga ko ari nziza ariko kuri njyewe yambereye nziza nakoze ubukwe mu wuhe mwaka 2019 mu kwezi kwa 12 ejo ndi mwaka ushize ni ukuvuga ngo ubu ngubu umugabo muri kumwe nicyo gihe twari turi kumwe n'ubu ngubu turi kumwe ikintu navuga naruhutseho ni inkoni ntago njye kubitwa nicyo utararuhukaho birahari ntago navuga ko naruhutse ariko kuva icyo gihe kuva nabyara uwo mwana ari nawo watumye ninjira mu isezerano ry'ubukwe nta zindi nkoni nari nabona ariko wambwiye uti kubaho nabi ntibyahagaze hari ukuntu umuntu aba wenda ikintu turi busorezeho uri n'umukristo by'umwihariko hari igihe ngo umuntu aba mu rugo ariko akarubamo ababaye kandi akihangana niko bimeze kuri wowe yego niko bimeze ibyo biba bikubabaza umutima bundi buriya hari ibintu umuntu abazi ko kuba agiye mu rugo agiye kubona burya nta kintu umutware wawe muri kumwe mu nzu ntamenye ngo ubayeho gutya ntamenye ngo ukeneye iki ngiki ntabwo byabura kugutera ikibazo hanyuma bajya bavuga ngo urugo ni ishuri reka wenda wabibonye reka dusoze ni iki wigiye mu rugo kuko bavuga ngo ni ishuri ikintu nigiye mu rugo ni uko namaze kumenya ko ishuri ryose umuntu yacamo iyo Imana irimo imukomeza iramukomeza kandi ishuri ryose umuntu wese abahagazemo Imana ibifite imbaraga zo kumurwanirira ko ndamye ndashidikanya ko Imana ibashije kunkiza izi nkoni izankiza n'ibisigaye imbere yego grace ntabwo ufite ubwoba ko igihe kishobora kuzagira mugakora divorce kuko niba utwo tuntu tujya tubaho igihe gito bigahagarara ikindi gihe bikongera ngo ubwoba ntibubaho ntabwo bwabura ariko Imana niyibizi yego dusoza niki wabwira abantu by'umwihariko grace arabare by'ubuhamya bwawe harawumvise uko wabayeho ntibiranarangira burundu niki wabwira abantu barimo bakureba ikintu nabwira abantu barimo baranyumva muri uyu mwanya ni ukubabwira ngo nimukomere nibakomerere ku Mana nta kintu kibaho Imana itarengera Imana ibasha kunyuza ahantu hakomeye ariko igatabara umuntu wayo maginga yangaya nabwira umuntu uri mu kibazo nk'icyo ntambutsemo ngo nabashe gukomera kuko Imana iracyahari watambutse mu kinkoni ariko ibindi batubwiye ko bitararangira ariko urumva nimba narabashije kubona imbaraga z'Imana zinkijije izi nkoni n'ibisigaye Imana izabikora yesu mwabyumvise reka dusoze twari kumwe na Ingabire Grace yarimo atubwira cyangwa se dusangiza urugendo rw'ubuzima bwe uko byamugendekeye mu rushako by'umwihariko mwabyumvise kuva akiri muto yaharaniye kurwanirira mama we ntabwo birasohozwa ariko yizeye ko bizakunda hamwe n'Imana kubera Imana Grace uzabigeraho arababwiye ati mukomere kandi mwizere ikibazo urimo cyose kizarangira nawe byararangiye nubwo bitararangira neza ndahamya ko nimubuganira mukabwizanya ukuri nabyo bizarangira burundu na bya bikomere by'umutima bisigaye bizashira burundu ndabeshya hari bikomere ugendana muri wowe
ntago byabura urumva ntarabikuriyemo nabikuriyemo mbishakiramo ntago byabura ariko ikintu navuga cyanyuma dusoza no kuvuga ngo ngiyebo mu ibyo bibazo byose naciyemo ntago imana yigeze indeka yaranankureshaga ntasengera umuntu nkumva imana yakoze bishatse kuvuga ngo rero uwo nabasha kubwira nonaha ntiyumve ngo undi nimba yarageze kuri iki ngiki ngo we ntikizaza kizaza ye kizaza ubundi umwe niwe wavuze ati ikintu cyose iyo kinyuze mufite kwizera imana ikigutambutsa amahoro rero bishatse kuvuga ngo nibakomere Imana iracyafite umugambi mwiza kuri bo ishoboye byose Yes reka dushimire grace by'umwihariko kuba yagize izo mbaraga zo kubasangiza ubuhamya bwe kandi uzakomeze ushyigikira abantu ukomeza abantu bagize ibibazo mu ngo nawe bizagenda neza grace wakoze cyane yego murakoze